Bye ikaze mwese mukomeje kwikena ibiganiro bya BTN TV. Uyu ni umwanya tugiye kubugeza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Tariki 16 Mutarama 2021, amakuru yacu akaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Yakabanda umwarimu kazi yifashije mukarani bigabiza urupangu rwa Mutwara Sibo bararusenya. Naho Rubavu umuturage yarashinja meya w'akarere kumwambura isambu ye agasaba ko yarenganurwa. Mu gihe Ruhango abaturage avuga ku buke bw'abaganga ndetse no kuba bamwe bakorera mu kigo nderabuzima cyabo bataha mu tundi turere bituma bahabwa serivisi mbi. Hanze y'u Rwanda Alexei Navalny utavuga rumwe n'ubutegetsi bwo mu Burusiya ku munsi wo ku cyumweru ngo azasubira mu gihugu cye nyuma y'amezi menshi mu gihugu cy'Ubudage yivuzwa uburozi yari yarahawe. Naho nyuma y'icyumweru mu ngoro ikoramo inteko muri Leta Zunze z'Amerika Capitol isagariwe n'abayoboke ba Donald Trump, kuri ubu abagize inteko baritegura gutora itegeko ryo kweguza Donald Trump mu masaha make hari imbere cyane. Tufite n'amakuru avugwa mu mikino y'ikipe y'igihugu Amavubi yamaze kugera mu gihugu cya Kamerun mikino ya cana. Nitwa Karera Kayihura, mbahaye ikaze muri aya makuru. Ndi kumwe n'intwari zo kubanga bw'ibyuma. Aya makuru yacu kandi muyakurikirana no ku mbuga nkoranyambaga zacu BTN TV Rwanda kuri Facebook ndetse no kuri YouTube. Dutangira n'amakuru yacu. Hari abaturage mu karere murenge wa Kayenzi ni mu karere ka Kamonyi bavuga ko bagorwa no kuba nta koranabuhanga bagira muri sako zabo ku buryo ushobora kubikuza amafaranga aho waba ugeze hose. Ubuyobozi bw'ino sako bwo buvuga ko iki kibazo nabo nta gisubizo bagifitiye ko ahubwo nabo bakeneye ubuvugizi. Celestin ntawirusha amaboko adufitiye inkuru ku buryo burambuye. Hari abaturage batuye mu murenge wa Kayenzi mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda basanzwe bizigamira bakabitse bakanabikuriza muri sako y'uyu murenge wa Kayenzi izwi ku izina rya sako Kayenzi irembo ry'ubukire. Abaturage nubwo bavuga ko sako imaze kubageza kuri byinshi, bimwe mu byo bagarukaho bavuga ko bikomeje kubafasha mu kwiteza imbere ndetse no gusaba inguzanyo bakagira icyo bigezaho. Nyuma y'uko badutangarije bariko bavuga ko imbogamizi zikiri nyinshi, urugero bagenda batanga ni ukuba ngo ikibazo cy'ikoranabuhanga gikomeje kuba ingume muri sako. Bifuza ko ngo byibura ushobora kuva nk'aha ngo Kayenzi wagera i Kigali cyangwa se mu kindi gice runaka ukaba wajya kuri sako yaho ukabikuza. Nyuma y'ibibazo byose twavuganye na Kayiranga Bazire, umuyobozi w'iyi sako Kayenzi irembo ry'ubukire, avugaho nawe agaragaza ko izi ari imbogamizi, gusa ngo ntako batagira bagaragaza iki kibazo nabo ngo bakeneye ubuvugizi. Ni uburyo bw'imikorere kubera ko tudakorera mu ikoranabuhanga bituma bamwe mu bakiriya twakabaye tugira bataza ko bakajya mu mabanki komersiyale kubera tutari mu ikoranabuhanga, bigatuma nk'abo baducika bakajya mu zindi banki kuko ageze ahandi atabasha kubikuza ya mafaranga yuko abishaka. Hari inzego zibishinzwe nizo twe duhora dutegereje ko bijya mu bikorwa. Batubwira ko babirimo kuko nk'ubu hari amasako pilote bamaze gukorera arimo akoresha ikoranabuhanga, dutekereza ko natwe bizatugeraho. Iyo ni imbogamizi kuko hari igihe ushobora gukenera amafaranga wagifashe urugendo yenda akagushiriraho, byaba byiza nyine sako nazo zibashije gukorana n'ikoranabuhanga aho uri ukabikuta ukabikuza. Ubwo bibaye byiza ikoranabuhanga rikiyongera naryo muri sako byaba byiza. Murenge sako ho birumvikana ikoranabuhanga ntabwo riragera hose, nshobora nko kuva ahangaha najya wenda nko mu murenge wa Rukoma byaba ngombwa ko ndatira amafaranga simbashe kuba nayabona bitewe n'uko nta koranabuhanga. Siyi sako gusa bigaragaye ko abakoresha cyangwa se abayigana bahura n'ikibazo cy'imbogamizi cyo kuba waba ugeze ahantu ushaka amafaranga uyakeneye mu buryo bwihutirwa ariko ukaba utabikuza ku yindi sako ugezeho nk'uko andi mabanki abikora. Bakifuza ko inzego zibishinzwe zakagombye kugira igikorwa kugira ngo bikemuke. Ikayenzi ni mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ndi Celestin wirusha amaboko BTN TV. Komeza n'amakuru yacu. Mukeshimana Janvier atuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega aratabaza avuga ko amezi agera muri atanu arwaje umwana, akaba yariyambaje inzego zitandukanye z'ubuyobozi ngo zimufashe ariko zikamuterana. Kuri ubu ngubu ngo akaba amaze amezi atandatu yibera mu bitaro. Hemingabo nziza arakomeza.
Ni Mukeshimana Jean Vieri utuye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Gitega arasobanura inzira y'umusaraba amazemo igihe gisaga imyaka 5 kuva yabyara umwana akaza gusanganwa uburwayi mu maraso akaba yaraje kwiyambaza inzego z'ubuyobozi ngo zishobore kuba zamufasha kuba yavuza umwana ariko zikaza kumutererana n'uko agiye kubisobanura ubwo twahoraga nayo mu mujyi wa Kigali rwagati umwana ndwaje mu bitaro yatangiye kugwara kuva ku mezi 7 ubwo agejeje imyaka 6 buri munsi abarwaye niyo ntashye mara iminsi 3 muhira nkagaruka ubwo nagerageje aho nitabaza ubuyobozi ngo nyabura bujye bunkemura ikibazo cy'inzu nandikiye akagari kacu kakora mbasaba yuko bancakiraho kuba nyabura akagari kansubiza yuko nta bufasha gafite nandikira umurenge wacu wa Gitega unsubiza ko nta bufasha ufite nandikira akarere kacu ka Nyarugenge ngezeyo nabo bansubiza mu murenge wacu wa Gitega tuye mu murenge wacu wa Gitega barambwira ngo twakubwiye yuko nta bufasha dufite ugarutse hano kumara iki Nose ko nandikiye akarere kakaba kancuje hano mwarebye urupapuro mfite ngo wagiye kubandikira ngo twakubwiye yuko nta bufasha dufite nose ndabigenzana ngibyawe bipfira mu kagari ngo subira iwanyu mu kagari ndamanutse nsubiye mu kagari kakora tubeyeyo barambwira ngo ko akarere kakubwiye yuko ujya ku murenge nguje hano kumara iki none se ko ku murenge bambwiye ko ngaruka hano ariho bipfira ubwo ndangije subira ku murenge wa Gitega Nsubiyeyo ubwo nyine umwe mutwara ku rutugu undi nkamuheka ubwo ndangire nsubiyeyo barambwira ngo ko twakubwiye ko hano nta bufasha buhari ngugarutse kumara iki njye aho ararwaye bamwongera amaraso amamfegisi yo mu maraso adashira guhumeka nabi noneho ntibirangira inkorora zidashira mbega nibyo mporamo yabaye nk'uruzinga arangana nk'umunyereri uyu nguyu urebye aramuruta uyu mpetse akomeza asaba abafite umutima wo gufasha kuba bamufasha ngo dereka ibitaro byigeze kuba byamusezerera igihe umwana yari amaze kuba yakoroherwa ariko akaza kuburaho yerekeza kurubaka bamaze igihe gisaga amezi 6 ibera kwa muganga n'abana be babiri ubwo neneho rero ndasaba ubufasha bwaho nabo iyo ntashye mba hanze barambwira ngo nta bufasha bafite bigize no gupanga kunyura baburaho banyura ntaye ari mu gace ka Kimisagara afite undi mugore iterankungu wari we wese arangoboka iyaje nkungu nta n'umuntu ngira n'umwe ngemurira nk'ikintu najya nk'uwo mwana mbega ibintu bijyanye n'ibyo ngibyo ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Gitega ntibyadushobokera ku kibazo cy'uyu muturage uvuga ko yatereranywe nabwo iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha naho umubyeyi witwa Kimana Nzane ya Nyesi atuye mu mudugudu wa Nyarubande mu kagari ka Rwobya murenge wa Cyuve akarere ka Musanze nawe harasaba ubufasha bwo kuvuzwa no kubona inzu yo guturamo we n'abana be nyuma yo guhura n'uburwayi amaranye imyaka isaga 10 bukaba bwaramusigiye w'umugabo udasanzwe dore ko ngo yatabonye umushyira hanze yigumira mu nzu Gaston Nirembere yaramusuye uyu mubyeyi akemaniza nyanyese aravuga ko urwaye bwe bwamufashe mu mwaka 2012 nyuma ngo yagerageje kwivuza uko ashoboye ariko berananirana kubera ubushobozi buke dore ko ngo uburwayi bwe bwaje gukomera amaze bumusigira ubumuga budasanzwe bw'ingingo kuri ubu uyu mubyeyi aravuga ko ubuzima bwe buri mu kaga gakomeye kubera ko yibera mu buriri dore ko ngo yatabonye umugira neza umuterura ngo amushyire mu kagari amusunike mugeze hanze ngo uyu mubyeyi yibera mu buriri iminsi yose dore ko ngo n'umugabo we yabonye ahuye n'uburwayi maze aramuta amusigira abana 5 harimo n'umwe muri bo ufite ubumuga ubwo twasuraga uyu mubyeyi yakodesherezwa n'ubuyobozi mu kagari ka Rwebeya mu murenge wa Cyuve w'akarere ka Musanze yatubwiye inzira ndende y'umusaraba mu burwayi bwe uburwayi nahuye n'uburwayi byatangiye na 2012 nko mu kwezi kwa gatatu gutyo ntangira kurwara njya kwa muganga barasuzuma ngenda noroherwa bigeze aho biza gukomera hano mu Ruhengeri mbona bikwanga njya kwivuza mu bitaro byo kwa Nyirinkwaya i Kigali noroherwamo gake ndagaruka ngeze aho noneho ndongera mererwa nabi nsubira kwa muganga baramvura uko bashoboye ariko baza kuvuga ngo birashoboka ko biterwa n'uko bantwite nimara kubyara ubwo bizashira igihe cyo kubyara kigeze ndagenda barambaga bateruramo umwana bamaze kumuteruramo nyuma y'ibyumweru nka 2 umwana avutse nibwo noneho ikibazo cyaje gifite ingufu nsubira kwa muganga bigeze aho bihita bibamo na paralyse no kugenda gake byaranze ubundi bajyaga bagenda bamfashe bangendesha biranga nabyo amaguru aba paralyse burundu nibwo hano muri hopitali ya Ruhengeri bamaye transfer njya muri CHK bafata ibizamini byose bishoboka nk'uko bajya bavura abantu nyine bari gushaka indwara nuko
bigenda biba negatifu baza kuncisha muri skaneri bapimye mu mugongo basanga hari ikibazo kirimo umugongo mu rutugu rw'umugongo baravuga ngo ubwongo ni ikituntu cyo mu magufa bantangiza imiti y'igituntu cyo mu magufa amaze bongera gupima ubundi buryo bajya babipimamo kugira ngo barebe ko byakoranye n'ubwonko akaba ari byo byaba byaraneye paralizi byo babipimye basanga bitarakoranye n'ubwonko ariko baravuga ngo twe gukomeza gufata iyo miti y'igituntu imiti nayifashe amezi 11 yose tayirangiza baza gupima mu nda hari byo bapimye baravuga ngo ari ibintu babonye baze kubaga ariko babaga kubera ko babaza impande babaga uruhande rumwe bakabaga nahandi bituma ndyama mu buryo bumwe nkaryama ngaramye bituma cike bisebe ku kibuno bimbesha mu bitaro bagerageza kubivura birananira bimbesha mu bitaro imyaka irenga ibiri kubera ko byari binini bisaba ko kugera aho bomora bakomeka hahandi bisebe biri ariko ko nayo narananutse cyane bakaburaho aravuga ngo ngerageze kurya igihe kigeze rero yaranze sinzi aho bakuye inyama bomora hamwe bomeka hahandi bisebe biri imyaka irenga nk'ibiri ndwara ibyo bisebe maze umwaka ndi mu bitaro akaguru k'iburyo ukaza kugira ikibazo kazamo icyo bita gangrene bapimye rero bansubije muri CHK basanga ngo byatewe n'umutsi wazibye amaraso ntiyagera mu kuguru noneho biba ngombwa ko ukuguru baguca kuko nguye bataguca byari kugenda bifata n'ahandi ubwo uko nafashwe igice cyose cyabaye paralizi nuko baguciye kuri paralizi nuko asigaye gukora cyari paralizi na n'ubu ngubu nta kintu byahindutseho byakomeje kuba paralizi n'ubu akaguru kasigaye na kuko ari paralizi nubwo inzu y'umubyeyi yabamo ayikodesherezwa n'ubuyobozi arasaba ko aramutse abonye inzu ye bwite yabanamo n'abana be ngo byaba byiza kurushaho kuruta gutegereza ko imuhana akazi imvura ihise ikindi kandi ngo aramutse abonye n'ubufasha bwo kwivuza nabyo byamufasha kurushaho mu bijyanye no mu buzima busanzwe nifuza kuba nabona inzu none icyo ikindi nkifuza kuba nabona ubufasha bwo kuba bamvu nakwivuza mu buvuzi burenze aho bari abamvuye gusaba nyina baro gusaba umuntu abonye ibyo byababyiza kurushaho kari wabishobora kantera inkunga bigakorwa nabyo byamfasha twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Cyuve buteganyiriza uyu mubyeyi n'abana be ku bijyanye n'ibyifuzo bye maze ku murongo wa telefone duhamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge bwana Bisengimana Janvier ntiyaboneka gusa iyi nkuru turakomeza kuyikurikirana tuzayibagezeho mu makuru yacu ataha uretse kuba yarahuye n'uburwayi budasanzwe amaranye igihe kirekire bukaba bwaramusigiye ubumuga bw'ingingo uyu mubyeyi Akimaniza Nyanyese aranavuga ko uburwayi yahuye nabwo bwatumye ahagarika akazi burundu dore ko ngo yahoze ari umwarimu kazi Gaston Nirembere BTN TV reka amakuru yacu tuyagarure mu mujyi wa Kigali aho umudugudu wa Ntaragamu kagari ka Nyakabanda ya mbere ni murenge n'ubundi wa Nyakabanda umwarimu kazi yifashije umukarani bigabije urugo rwa Mutwarasibo maze basenya urupangu rw'uyu Mutwarasibo aho anahera avuga yuko ahangayikijwe n'umutekano uyu mwarimu kazi wo kimara gukora ibi ngibi akaba yahise yifungirana mu nzu Ndahiro Valence Papi yarakomeza n'ubugome ntabwo ari umurezi ntabwo ari umurezi nta murezi wajya gusenyera umuntu kuriya ngo akore ibintu bimeze kuriya uriya ntabwo ari umurezi ntabwo ari umurezi ni umugome umuntu ukora ibintu nka biriya yakwigisha icy'abana sinzi n'uko baroga ahubwo ngo ni ukubigisha ibi byabaye ku gicamunsi cyo kuri wa gatatu aho byabereye mu isibo y'icyerekezo ni mu mudugudu wa Ntaragamu akaba ari mu kagari ka Munanira ya mbere ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda nibwo umwarimu kazi witwa Suzana ngo yahagarikiye umwe mu bakarani bagasenya urupangu rwa Sengimana Sharire akaba asanzwe ari na Mutwarasibo muri iyi sibo ubwo twahageraga Hasengimana Sharire yavuze ko kugeza kuri ubu ahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano we ngo kubera yuko mu gihe umuturanyi yazanye abakarani bakaza kumusenyera bene aka kageni ngo nawe amuciye urwaho yamukura kuri iyi si ya Rurema mu kandi kashize imvura ihise numvise umwana mbwira atese ko mbonye ko irembo basenye n'uwo atanze uruhusa rwo gusenya sohotse nsanga bahari imbaguye mbajije abantu bambwira ko ari umudamu utwepfa guturanye witwa Suzana yabikoranye n'abakozi Suzana musanzwe mukwiye nta kintu mfa nawe kisi kiri kuri yansenyera nta kintu nzi cyatubonye yansenyera ibi ngibi ukibibona babyakiriye ute ku ruhande rwawe icyifuzo cyawe ni iki njye nahungabanye si uhora abona umuntu aje akagusenyera wowe ku manywa izuba riva si ikibazo gikomeye ni ukuvuga ko abo bantu baje bagasenya agakosha basenya no kunyica banyica
no kugice abanyice niba abwira umuntu ngo giye rusenye hari agasenya no kugicundo bamwice kuri bwose ikibazo dufite yitwaza ngo namaze aco acahana kanyura mu gwesambuye ariko niba amazi yahanyura ntabwo aza kusenyera niba namurengereye ahangaha ni mu nzira nari nubatse ntabwo ari mu isambuye ahandi mu nzira y'abagenzi ariko ari mu muryango wanjye niba peresteri avuga ko izikahagera yandagira abantu bakunda kugaza ngo senyere usibye kubiba bivugwa na nyiri uru rugo rwa rimbaguwe ngo hifashishijwe amapiki n'abaturage babigarukaho bavuga ko ibingibi byabaye ngo ari ubugome ndengakamere ngo mu gihe Suzana asanzwe ari umwarimu kazi ku kigo cy'amashuri abanza cya Kamuhoza ngo bakababona ko nta murezi wakagombye kugaragaza indangagaciro nk'izi za kinyamanswa iyo nyirurugo aza no kutunguka arimo guhinga imbere y'urugo mpamya yuko no kumukubita iyo suka yarimo guhingisha niba ari ipiki yari kubikora pe niyo yakubona uhise muri uyu murima wiwe aragutuka twebwe ibitutsi bye twarabihazi yadututse turabyihorera ntabwo ari umurezi ntabwo ari umurezi nta murezi wajya gusenyera umuntu kuriya ngo akore ibintu bimeze kuriya uriya ntabwo ari umurezi ugatari umurezi ni iki kandi ubwo umwarimu ni umugome ntabwo ari umurezi ni umugome umuntu ukora ibintu nka biriya yakwigisha icy'abana sinzi n'ukubaroga ahubwo ngo ni ukubigisha ibi bintu nabibonye kare uyu muturanyi bari kumushengera noneho bari umumetrese yari no kwitotomba havuga ati inzira hazamo amazi kandi arancengera ubwo bararangije ubwo barashenye hariya barangije baragenda twashatse kumenya ukuri kubivugwa kuri Suzana uyu mwarimu kazi tugiwe turakomanga kubera ko abaturage bavuga ko akimara gukora aya mahano yahise ajya kwifungirana mu nzu ye turakomanga araza araturunguruka yirinda kutuvugisha ndetse no gukingura ngo agire icyo dutangariza ibi ni by'abaturage bavuze ko nta n'ubusanzwe ngo nta muturage ajya ashaka kumva ngo ahubwo iteka aba yibanira n'amapusi mu rugo rwe dore ko nubwo twakomangaga amapusi yari arimo kuduhemera ku rupangu rw'uyu mwarimu kazi Nirere Angelique umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Munanira ya mbere watabaye bwangu n'inzego z'umutekano nawe yatubwiye ko uyu mwarimu kazi yari yaravuze ko ngo hari amazi amusenyera aturutse mu baturanyi bakamwizeza ko bazaza gukurikirana iby'iki kibazo ngo ariko ibyo yakoze kuri iyi nshuro bakaba babifata nk'urugomo ndengakamere ariyo mpamvu ngo bigiye gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB iki kibazo rero gishingiye ku mazi hari amazi nk'uko mubibona hari ntago amazi yigeze ahabwa inzira y'amazi igihe buva abaturage bubaka amazi rero biba ngombwa ko yishakira inzira bikaba ngombwa yuko hari ubwo yinjira mu baturage ubwo rero uyu mumetrese witwa Suzana yadukiriye urugo rw'umuyobozi umutwara sibo wahangaha witwa Charire atangira kumusenyera amusenyera akoresheje undi muntu yaguriye arangije araza atangira kuhasenya twari tuje rero tuje kugira ngo turebe ikibazo gihari ariko dusanze uwo maitresse adahari nubwo batubwiye ko yinjiye mu nzu ariko ntabwo yabashije gukingura icyo kimbirane ryari rihari ahubwo uwo muturage witwa Suzana yari yahamagaye ku kagari mu gitondo twari twamuhaye gahunda ko tuzaza kuhareba ejo ikibazo gihari cye tukagikemura ukuntu rero yaje gufata umwanzuro wo gusenya ntabwo tuzi ukuntu yabitekereje ariko nk'uko bigaragara ntabwo ariko yagombaga kubigenza ahubwo yagombaga gushaka uburyo inzira y'amazi akomeza wenda yerekeza mu nzira zayo nko muri ruhurura ariko ntabwo ariko byagenze nk'uko bimeze rero ubu ngubu urunguru bibaye kese y'urugomo ubu ngubu ni urugomo ntabwo bigikemukiye aho ngaha ubu ngubu uwahohotewe agomba kujya gutanga ikirego kuri RIB ibi bibaye mu gihe n'ubusanzwe abaturage bashishikarizwa kutihanira cyangwa se kutagira urugomo nk'uru kuko ibikorwa nk'ibi ari ibyaha bihanwa n'amategeko BTN TV
mu mudugudu wa Naraga mu murenge wa Nyakabando mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza, bikadusenyera inzu, bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minemi ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi, ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Amaganza ngaho mbi ibiribwa mu byiciro bitatu hakurikijwe umumaro bifite mu mubiri. Ndabizi ngaho bimbwire ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Aha, ibirayo mu cyiciro mu byubaka umubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu. Ngaho mbwire inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byubaka umubiri kuko nibikomoka ku matungo n'ibinyamisogo. Inanasi ni ibirinda indwara. Ibyo nibyo nize ariko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka inyama nizo zikugabanyiriza ibiro. Nukuri ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Muzehe karasira rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Umugabo ukinyoye rwose ahora na kanyamuneza. Ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Kayita arashaka nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ijambo. Iyi ni ikosora nkanjye nkabo muhamya. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera Inyabugogo mu nyubako nshyashya y'Inkunda Amahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bakyane bakyane makari ko yose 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 kabisa. Ikosora ni ya mbere. Mama ye. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788981261. Alarms Show. Ngaha aho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye ko utunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka uhakure table manje, utubati, ameza byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kuiziniere n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusuri, icyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahana. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura. Ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kuinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni kumuhima iruhande neza rwa Banque Populaire. Ya masafuriya yafumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye, harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza, hatagira ukubesha kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza, mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka, cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25, cyangwa se kuri 0783 23 83 239. Waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze, amasafuriya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye.
Aya aracyara makuru ku buryo burambuye kuri BTN TV rekano no twerekeze mu rengerazwa bw'igihugu cy'u Rwanda mu karere ka Rubavu aho hari umuturage witwa Mugabo Rucana Jean utuye muri aka karere nyine w'umurenge wa Rubavu mu kagari ka Byahe arashinja meya wa karere kumutwarira isambu ye akavuga yuko yari yanenganurwa kuko avuga ko ino sambu yayihawe isimburi yari yatswe yari yanyujijwe mu umuhanda. Kevin Christian arakomeza. Isha parcelle yanjye kwa meya wa nani wa Rubavu parcelle yanjye yindi narindi gushaka kumwishyura iri Kanembwe nayo yarayinyamburishije n'urwandiko rwa meya ndarufite rwayinyamburishije bayikwambuye bayikwamburira iki ngo nayibonye mu buriganya kandi ifite icyangombwa cyayo nari yahawe hamwe n'abari baturutse ku musozi wa Rubavu ngo nayibonye mu buriganya ubwo buriganya nabwiye meya ngo abwerekane yarabubuze. Wakarere. Ni umusaza witwa Mugabo Rucanaja utuye mu karere ka Rubavu murenge wa Rubavu kagari ka Byayiho mu mudugudu wa Rurembo aho mu cyumweru gishize twabagejeje inkuru yuko yanyazwe inzu ye na parcelle yari irimo n'umugabo witwa Nkusi Jean Marie Vianney utuye muri aka karere mu murenge wa Gisenyi akaba avuga yuko atanyuzwe kuko yaje no kumunyagisha isambu ye yari yarahawe nk'ingurane yahacishijwe umuhanda nkuko yabitangarije BTN TV. Mateka bacishije imihanda muri rano parcelle yacu hano dutuye ku Karundu bacishije imihanda leta ubwo twandika turi abaturage niba ari 20 nabangahe ifite liste yabo dusaba yuko baturenganura bakatugura bakaduhingurane yaho bacishije imihanda uko twanditse ngiye kubona mbona barampamagara iri arwo gutanga ama parcelle ko bavuye ku musozi kuri Rubavu ko izina ryanjye ryasose kuri liste yuko ntabwa parcelle ngo ndagena ndayibona hashize iminsi bampa n'icyangombwa cyayo cy'ubutaka cya Burundu ndagifite ni 15/20 parcelle zose zikanyemwe ni 15/20 ngo bigeze nyuma umuntu twatubibikanye nawe kubera kagambane kuriya mugabo aba yinjiye muri parcelle yanjye ava muri parcelle ye afata n'igice kuri parcelle yanjye agifashe ndarega mu mudugudu cyo bamuhaye sinkizi araba ngo yewe ngo ntabwo nkwiriye kubona parcelle aho ngaho ngo ntabwo banze nk'umunyarwanda kandi ufite icyangombwa cyayo bijya mu kagari biba gutyo abanyakagari babunze bakagari baravuga ngo nta burenganzira dufite bwo kwambura parcelle yawe kandi uriya wayubatsemo nta burenganzira dufite bwo kumusenyera ntabwo burenganzira ntabwo tubufite uzajye mu nzego zidukuriye njya ku murenge ngeze ku murenge naho biba gutyo bibaye gutyo mfata inzira nandikira meya mfite n'urwandiko namwandikiye agiye kusubiza aransubiza ngo ubu parcelle bajye mu manketi iri haruguru ngo ngewe parcelle ntabwo nayibonye mu nzira zikwiriye ngo nayibonye mu buriganya ngo ningore parcelle nicyo cyangombwa nkigarure nanga kumusubiza icyangombwa cyanjye cyagifite na n'ubu nkasaba yuko bandengana bakansubiza parcelle yanjye n'uwo bayihaye afite iyindi parcelle iruhande nuko yayigurishije asigara n'iyanjye. Nyirurugo Komdegore president wa njyanama y'akarere ka Rubavu avugana na BTN TV ku murongo wa telefone nawe yatangaje ko ikibazo cy'uyu musaza kizi ko ndetse iyi sambu yari ari mu bagombaga kuyihabwa ariko n'ibyo byose byarabayemo agiye kumufasha kuba yakurikirana iki kibazo akaba yatangaje yuko yanyarukira ku karere akareba umunyamabanga nshingwabikorwa aka karere akamufasha muri iki kibazo. Rucanda niba ari umugabo Rucanda ikibazo ntitwanagihaye n'umurongo ko agomba kugurana ngo yaraguraniwe rwose ariko amaze kuguranirwa n'ibyangombwa yabibonye ariko mu minsi yashize ngaza kongera anyagwa iyo sambu yiwe gusa bamubwira yuko yayibonye mu buryo ngo butemewe n'amategeko niyo mudugudu atamufashije se ntajya ku kagari ahubwo se yabonye bihaniranye no ku rwego rwo hasi ntajya no ku karere wenyine ngavuga yuko meya ngo ari we wamubwiye yuko iyo sambu atemerewe kongera kuyihinga ariko njye ndumva icyo kibazo atari ubwa mbere nyumvishije ahubwo agende aze kumanuka agiye ku karere arebe origine arebe executive wa karere origine yego nabona ntacyo amufashije wenda mpamagare turebe niba twamukomeye ariko rwose yegera ubuyobozi bumufasha abizi neza ko harimo zarimo abakozi baba badashaka gutanga serivisi neza ariko ame tubona harimo imvune yegere origine agenda amusabe odiyanse hanyuma babonane icyo nuko aramufasha wamuhana nimero zanjye akamvugisha nkamugira inama. Sawa murakoze cyane president.
Iyi sambu uyu musaza avuga yuko afite ibyangombwa nk'uko bigaragara ni yiyumvisha uburyo yayinyazwe n'icyo kuri ubu ngubu biri kumara ibintu nawe ukurikiye BTN TV ushobora kuba wakwibaza niba yarayihawe koko nk'ingurane yahanyujijwe umuhanda ukaba wakwibaza uburyo yayihawe mu buryo bunyuranije n'amategeko mu gihe ayifite ibyangombwa igisubizo ukaba utakibona aho gusa ushobora kuba wagihabwa na Habyarimana Gilbert umuyobozi w'aka karere ka Rubavu ari nawe wagize uruhare mu kumubwira yuko iyi sambu yifite mu buryo bunyuranije n'amategeko ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Rubavu ho mu burengerazuba bw'u Rwanda tubuye mu burengerazuba reka tujye mu majyepfo y'u Rwanda aho bagana ikigo nderazima cya Ruhango giherereye muri aka karere ka Ruhango bavuga ko ubuke bw'abaganga ndetse ko bamwe mu baganga bakora ku kigo nderazima bataha mu tundi turere bituma bahabwa serivisi mbubizi wa kare ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza yabwiye Micro BTN TV ndetse na Mahoro Samson ku ikibazo bakizi ndetse ko barimo baragishakira igisubizo Abagana ikigo nderabuzima cya Ruhango giherereye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Munini ngo babangamiye no guhabwa serivisi itanoze kandi itinda ubwo BTN TV yagiraga aho iki kigo nderabuzima cya Ruhango gikorera hari mu masaa sita yasanze umubare munini w'abarwayi bari bategereje guhabwa serivisi abenshi mu rongo bazindutse ijoro bakagira kuri iki kigo nderabuzima ahagana mu masaa moya bakabanza gutegereza umwanya munini abaganga bibereye mu nama ya mu gitondo abagana na BTN TV batubwiye ko ngo mu byukuri serivisi bahabwa itabanogeye kimaze igihe kirekire cyane kandi murabona mu kuvurwa ntabwo turi buvurwe rwose bamwe baranataha hahagenda saa tatu ubwo badukorera amafishi niswe nk'umurwayi yarinze agahe mutondo yicaye hano ntabwo yapfira ariyo imiti ibura bakatwohereza ahantu kandi ikabwa bakatwohereza ikabwayi tukagenda naho tukayibura kandi twatanze amatike bakomeza bavuga ko ngo kuba umubare w'abaganga bakora kuri iki kigo nderabuzima ari muto biri mu bituma bahabwa serivisi itanoze niba babaye bake baje kwipimisha batashye bavuga ngo nibatahe nta baganga bahari nsaba nyine kugira ngo batwongerere abaganga bajye babona ikibazo babaye efetite de noneho nari nje kugira ngo nifatishe amaraso nzajye muri karasifere mbega ariko uretse ko hari abaganga mbega bakeya badashobora kuba babarangiriza mbega serivisi zabo vuba abarwayi ni benshi abaganga ni bake tukaba dusaba mbega yuko bakongera abaganga mbona ari abaganga bake ntabwo se bano bantu bararangiza turasaba abaganga nyine icyo gihe abaganga bagomba kuvura abarwayi icyo kibazo mbega gihangayikishije usibye ngo kuba ari bake ariko aniyongeraho ngo no kuba muri iyi minsi ingamba zo kurwanya icyorezo cya COVID-19 zakajijwe akaza gahunda yo guma mu karere ngo hari bamwe mu baganga bataba mu karere ka Ruhango bataha mu tundi turere bityo ngo rimwe na rimwe bakabura uko baza mu kazi bagize ikibazo cyo kutaza gukora hano byagenze gute se kuri bataje nyine bafunze bavuga ko ngo bifuza ko leta yakongera umubare w'abaganga ndetse ngo naho iki kigo nderabuzima gikorera hakagurwa dore ko ngari hato kuzana abaganga benshi nyine bakatugira vuba bakaduha serivisi nziza nimba bafashe amafishi mu gitondo bakaza kuyatanga saa kumi n'imwe ubwo urumva biri bugende tugasaba ubuyobozi kuko bahagwa nk'aho bakatwongeramo n'abaganga nicyo turimo dusaba ko bakongera abaganga ushaka kumenya byinshi kuri ibi bibazo bivuga ku kigo nderabuzima cya Ruhango BTN TV yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza Mukangenzi Alphonsine atubwira ko ngo gahunda nshya yatangijwe muri iki kigo nderabuzima yo gukoresha amafishi yasimbuye udukayi ariyo yatumye serivisi zidindira ku kirebana n'umubare muto w'abaganga yemeje ko iki kibazo bakizi ariko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere barimo bakorana na minisiteri y'ubuzima kugira ngo umubare w'abaganga uzongerwe ku birebana n'uko ngo abaganga bamara umwanya munini mu nama nyamara ariko bategerejwe n'abarwayi yavuze ko izi nama ziba ari ngombwa ariko bagiye kubagira inama kugira ngo bajye bakoresha igihe gito asaba kandi abaturage bagana kino kigo nderabuzima cya Ruhango batahawe serivisi nziza kwihangana akanabizeza ko ngo nk'ubuyobozi bagiye kuganiriza iki kigo nderabuzima ngo kugira ngo serivisi zirusheho kunozwa ngira ngo abaturage icyo twababwira ni ukubabarira abaganga batabashije kubasobanurira neza kuko iyi centre de sante ya Ruhango mu minsi ishize hatangiyemo gahunda twese turabizi ko umuntu wivuza ku kigo nderabuzima yahabwaga agakayi
iyo kayi rero uyihaye umurwayi hari igihe ataha akagenda ntabasha kwibika neza ndetse anarwara ntibuke kwigarura ngo bagere ngo mu kwezi kwashize yari arwaye iki gahunda rero yatangiye kuri iki kigo nderabuzima ni gahunda yo kugira ifishi y'umurwayi ni ukuvuga ngo umurwayi uje kwivuza ahabwa nimero ya fishi ifishi ye ikabikwa akajyana ya nimero hanyuma yagarura ya nimero akabasha guhabwa ya fishi ye tukabasha kubona uburwayi bw'uko bwagiye bukurikirana n'uko yagiye ahabwa imiti rero abaganga hashobora kuba harajemo koko kutakira abarwayi nk'uko byari bisanzwe ntibabashe kwihuta yenda rero ntibabashije kugisobanurira abagana iki kigo nderabuzima ariko ndabwira umuyobozi waho ndetse natwe nk'ubuyobozi tuhagere kuko ni ikigo nderabuzima cyakira abarwayi benshi hagati ya 70% ku munsi tubashe kubasobanurira akamaro k'iyo gahunda hanyuma icyerekeranye n'abaganga nacyo nibyo kuko ntabwo umubare ugomba kuhaba uhari ariko tuba turafatanya na minisiteri y'ubuzima kugira ngo tubashe kuhashyira abaganga bakwiye abari batuye Muhanga imodoka yagiye kubafata y'ikigo nderabuzima ndetse hariho na babiri batuye i Nyanza nayo imodoka yagiye kubafata baza muri kandi ndasaba abaturage kwihangana bitarindi meze neza biri bukosoke kuko turavugana n'ubuyobozi bw'ikigo nderabuzima babashe guhabwa serivisi uko bikwiye hirya no hino mu gihugu ibigo nderabuzima biganwa n'abarwayi batandukanye bikaba serivisi y'ibanze abasanzwe bafite uburwayi burenze ubushobozi bw'ibigo nderabuzima bagahabwa transfer ikigo nderabuzima cya Ruhango ni kimwe mu byakira abarwayi benshi dore ko cyakira abarenga 100 ku munsi iyi ni BTN TV Ngenzi Mahundu Samson ndi mu karere ka Ruhango Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihayire muri iturize ubeho shop iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa rinjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na rinjete bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge RSB kandi ubuhanga zikoranye wisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafiritire eshatu z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Relax phone. Relax phone ni matora nkurangira amba bizira guhombana kuberereme ryashimwe ubuziranenge ni ya yindu ryamahuka butandukanye n'amavunane ukazahiraga n'ubuvivi nawe gura relax form mucukubiri n'ibibazo by'umugongo kandi ku giciro kitakugoye erega burya mu buzima ndi waramba utaruhutse kandi kuruhuka nyakuri ni ukuryama ugasinzira ukavimvira wowe n'umuryango mukagubwa neza kuri relax form. Relax form ni mungano zose into nini nibitewe n'amahitamo yawe mwe mugiye kurushinga rero muramenye mu majyambere ni hazaburemo matora ya relax form ejimbavu zidafatana n'imbaho uboshya baryamiye umusambi bikavamo kukunenga cyangwa bakagusenda uzeze kudashishoza matera za relax form murazisanga mu gihugu hose ariko kurangura ni nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe mwana hamagara kuri 0788 845 243 cyangwa se 0788 648 2028. Muraho neza.
bazaniye amakuru meza. Waruzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu, hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane. Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 ni honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 33 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, nihaburemo ikirungo Asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni Tukomeza n'amakuru yacu. Umuturage witwa Ntabareshya Germain atuye mu gihe wa Kigali avuga ko yimwe imodoka yahawe n'amategeko, akabavuga ko polisi y'u Rwanda ishami ry'umuhanda ryayimwimishe nyamara rukiko rwategetse ko agomba kuyihabwa. Polisi y'u Rwanda yo ivuga ko imodoka afite ibyangombwa atariyo, agaragaza ko ngo n'ufite iyo modoka afite ibyangombwa byayo kandi byemewe n'amategeko. Kevin Christian, reka twumve ibyo atubwira kuri iyi nkuru. Iyi modoka yo mu bwoko bwa Daihatsu Delta ntabareshyaje rime nyuma yo kwishyura miliyoni 7 aragaruka ku buryo yaje kuyamburwa n'umuhesha w'inkiko, avuga yuko iyi modoka yagurishijwe ariko yaratanzwe ingwate na nyirayo. Iyi modoka nayiguze n'uwo bita Mudakikwa Jacques, tuyigura miliyoni 7. Miliyoni 7 magatuma miliyoni 3,500. Ibyo twari twavuganye nongera mwongera izindi 3,500. Imodoka nayo narayijyanye nikoresha paritse aho bitaga kwa mirimo, aho twaparikaga. Ngiye kubona mbona umuhesha w'inkiko imodoka araje arayinyambuye ari kumwe na polisi. Imodoka yaragwatirijwe. Ese imodoka yagwatije ryari? Ngo ku itariki 21 z'ukwa 10. Imodoka ko nayiguze kuri 30 z'ukwa 6 nkajyana imodoka akampa n'ibyangombwa byayo nkaba mbifite. Ko mfite ibimenyetso byose nkaba mbifite. Uwagwatirije imodoka yayigwatirije atayireba nta n'ibyangombwa afite. Umuhesha w'inkiko ambwira ko ari kuyoboka inzira z'amategeko. Imodoka ndayima anyandikira urupapuro rugaragaza ko imodoka nyimuhaye, nkaba nyimuhaye imodoka ari nzima. Nayobotse inzira z'inkiko, inkiko zari zayinyatse zirongera zirayisubiza. Nyuma yo kuyamburwa akagana inkiko akayihabwa ku buryo bwemewe n'amategeko n'urukiko, Ntabareshya Jeremy aragaruka ku nzira y'inzitane yanyuzemo kugira ngo abe yayigaruza, ariko iteka ryose uko ino modoka yafatwaga na polisi n'ubundi byarangiraga imuciye mu myanya y'intoki nk'uko abigarukaho.
imodoka na imaze kwisubizwa nashatse umuhesha w'inkiko. Umuhesha w'inkiko turagenda imodoka turayifata. Tuyifashe dusanga bayikoreye ndi transferi. Njyewe nayo mfite karite jaune n'abaye imodoka nta byangombwa nabahaye, nabaye karite jaune. Karite jaune nijye wari uyifite. Sanga bayihaye indi karite jaune. Karite jaune igitugiye kwifata asanga imodoka bayihaye indi karite jaune. Kandi imodoka ari kiri mu rubanza. Imodoka ayisiga muri kuri polisi ya Rusizi. Wa wundi wagaragara ko imodoka yari ayifite ngo ariye yagiye kurega ikirego. Imodoka turayifata, imodoka araregwa aratsindwa. Ajya mu rwisumbuye nabwo aratsindwa. Imodoka bahita yakoreraga i Rusizi bahita noneho bayigarura mu mujyi. Mu mujyi turagenda dusaba ibisabwa byose turabibereka. Na rusherishe barayimba. Trafiki ifatira ku Kinamba. Ku Kinamba umupolisi wari wa mu gitondo saa sita ziba zimugereyeho. Undi uje arayirekura ngo imodoka bahita bayicicisha ibikomeje i Rwamagana. I Rwamagana mba ndayikurikiye. Nyikurikiye mbereka ibisabwa byose imodoka barayifata. Saa mbiri n'igice ziba zirageze. Bambwira ko imodoka yagiye kuyirarana umuhesha w'inkiko akaza kongera akayijyana igihe njya kurara mu macumbi. Mu gitondo umuhesha w'inkiko saa mbiri hageze polisi ihita itubwira ngo imodoka yayitanze ngo nitugaruke i Kigali. Tugarutse i Kigali dusanga imodoka ntayihari. Twongeye guperereza dusanga imodoka irimo irarenga i Kayonza. Turongera turahamagara twebwe twahise tuza guteresha resebusiyo ku Muhima. Tuhageze barongera baduhamagara ngo imodoka bayifashe ngo tujye i Rwamagana kuyifata. Imodoka tugezeyo barongera barayitwima bayifashe. Barongera tuvuga ngo nitugaruke tuze tugaragaze ibyemezo bitwemera kuyifata. Turabibereka, tubereka rusherishe, tubereka icyangombwa cya Rwanda Reveni, tubereka irangiza rubanza. Barangiza baravuga ngo tarafiki ukuriye tarafiki arabireba amaze kubireba avuga ati njyewe imodoka mwarambwiye ngo niyifate ndayifata none nongeye nayirekuye. Umunyamategeko wanjye icyo arambwira nambwira ngo nyifate ndayifata, nambwira ngo ninyirekure nayirekuye n'ubundi. Arangiza umunyamategeko wa tarafiki ambwira ko irangiza rubanza nta kintu rimaze. Atangaza ko yayambuwe n'amategeko ndetse akayisubizwa n'amategeko ariko akibaza impamvu atayihabwa na traffic polisi bikamuyobera, ni mu gihe afite inyandiko ya polisi y'u Rwanda igaragaza yuko iyo modoka ishakishwa, aho yatangaje yuko kuri ubu imaze kumutera ibihombo bikomeye ngo ndetse yamenya ko izamucisa muri inzi nzira z'inzitane yari kuyireka akazibukira. Abasaba kurenganurwa nakurikije inzira z'amategeko. Imodoka nayatswe na terafi nayatswe n'urukiko yisubizwa n'urukiko. Nagurishije inzu yanjye ngura imodoka ngo mahire abana banjye n'umuryango wanjye. Inzu yaragiye, imodoka narayibuze, nararenganyijwe, maze kuburana mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge, mburana mu rwisumbuye rwa Nyarugenge, mburana no mu rw'ubujurire mu karengane, nongera subira mu rw'ibanze rwa Rusizi, nongera no kuburana mu rw'ibanze rwa Cyangugu, naho ndongera ndaburana mu nkiko eshanu. Abasaba kurenganurwa. Ibyo nayitakajeho nibyinshi, urumva mu myaka itanu mburanye, mu myaka ine kubera 2017, urumva imyaka ine irimo irenga nyirukankaho, naho kugira ngo uburane mu nkiko eshanu usaba uburana umwavoka umuha amafaranga, umuhesha w'inkiko umuha amafaranga, ingendo za Rusizi zose, iz'i Kigali zose, kugira ngo imyaka ine ijye gushira, haba hagiye ibintu byinshi. Niyo mbimenya ko ibintu nzakomeza kurengana gutya, urubanza simba narakurikiye, mba nabarekuye bakajyana. Mbo we ubungubu uyifite ubungubu, njye icyo kibazo cyarananyobeye. Imodoka twayiburanye iri Rusizi kuri polisi. Urubanza rwa mbere rurapa n'urwa kabiri rurapa, imodoka iri kuri polisi. Bamaze kubona irangiza rubanza ry'uko batsinzwe, baca inyuma muri tarafiki barayibaha. Icyo kintu cyaranyobeye, kuba ikintu kiba kiri kuburanwa wajya kubona ukabona umuyobozi bakarenganuye abaturage n'uteje ikibazo na n'ubu ngubu aribo bari kugaragaza kwirangiza rubanza nta kintu bimaze. Bo bakoresha uburyo bwose bushoboka, barangiza bakagenda bashyiramo ibintu bimvanga kugira ngo nzaruhe ndekure. Atangaza ko agiye kugura iyi modoka bwari mu buryo bwo kugira ngo abone uko ahahira umuryango, akaba ariho ahera asaba yuko yahabwa ubutabera agasubizwa iyi modoka, bityo n'uri kuyita nyirayo nawe akaba yagaragaza ibyangombwa byayo, dore ko we kuri ubu ngubu agaragaza ibyo yayiguriyeho. Aba nasabwa ko nasubizwa imodoka igahahira umuryango wanjye nk'uko nari nabiteganyijwe. Abo bandi bavuga ko imodoka ari yabo nabo bagomba kubigaragaza, tugakurikiza inzira z'ubutabera. Impamvu yishwe inyuma ni tarafiki. Urukiko rwarandenganuye. Tarafiki niyo ibyihishe inyuma,
ku mpamvu zayo niyo nsaba Azaria usanzwe ugendana n'uyu ntabareshya Jeremy muri izi nzira zose nzizitane basanzwe banyuranamo atangaza yuko abona ntabareshya Jeremy yamaze kuba nk'umusazi kubera igihe amaze yirukanka kuri iyi modoka aho avuga yuko yanamuteye ubukene kubera imyenda agiye afite hirya no hino agasaba yuko inzego zishobora kuba zamurenganura nawe akunga murye avuga yuko traffic police ari ifite uruhare runini mu gutuma iyi modoka itaboneka akaba yanagarutse ku magambo akomeye babwiwe n'uri gukoresha iyi modoka kuri ubu yahuye n'inzira y'umusaraba ndende iyi modoka ajya kwifatira usize naramuherekeje ariko twagezeyo kwenda gukubiterwayo n'umuhesha w'inkiko bahafi gutwirukankana tuza kuyibona nyuma yaho yarahindutse barahinduye plaque ubuyobozi burebera abapolisi baraho ngaho badukubitira mu modoka bakabankubita bankurira amatwi kuko twavugaga byanze kuzungumwa ko tugomba kuyihabwa kuyisubizwa tuvi rusizi ubwo ari nshura kabiri tuva nta modoka tuzanye ariko tukabona mu by'ukuri uyu mugabo yabaye nk'umusazi yagiye aguza amafaranga twese ntawe ukigira umwenda wo kwambara kuko atuguza amafaranga uko bukeye imiryango myinshi yakoresheje amafaranga menshi imuguriza amafaranga kugira ngo abone imodoka ariko byaranze mu by'ukuri ikibishe inyuma tubona ko polisi trafiki yabibyize ifitemo uruhare kuko nibo bayifata bakongera bakayirekura bakamenyesha umuhesha w'inkiko ko imodoka ifashwe ariko aho hayiraye ni siho tuyisanga mu gitondo mu by'ukuri tugasanga trafiki ibigiramo kuko niyo turebye nk'uwo mudamu wayumwatsi yaraje aravuga ngo mwebwe mukorana na kapurezo ku muhanda n'abapolisi ku muhanda bakapura ariko yewe mvugana na ba generali kandi koko ikigaragara cyo ni uko iyo bigeze mu mwanya mutoya ibyo babandi bayifashe kuko amaze kubona rusherishe barabihindura ukabona birahindutse imodoka tukayiburira irengero icyo nasaba ni uko twagira uko turi mu gihugu kigenderwa n'amategeko kitagira akarengane umuntu yajya arenganurwa bakumva impande zose bakumva uyu muntu akeneye ko imodoka ye cyangwa ikindi kintu cyose akagisubizwa kuko urebye ubona neza ko uyu mudamu yaraje aratubwira polisi bari aho ngaho ku muhanda aratubwira ngo iyi modoka nifatwa mumenye ko navutse nshuramye navutse nk'abandi bana bose abona imodoka ye kuko cyane yarageza kuvuga ngo nzagendanye ibyami imbere kuko n'ubundi namaze gupfa ibyami imbere mugonge birangire cyangwa se bazajya kujyamba kwa perezida kwibaza ahantu azaca ajya kwa perezida kugira ngo bamurenganure nyaboneka ntibarenganire uyu mwene data twagerageje kuvugana na polisi y'u rwanda kugira ngo tumenye imiterere y'iki kibazo n'uburyo iyi modoka yagiye ihindagurirwa plaque ariko n'ibyadukundiye gusa iki kibazo tuzakomeza kugikurikirana kugira ngo tumenye impamvu y'ibi byose ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali kuravugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda duhatahire ku nkuru ifite naho ihuriye n'igihugu cy'u Rwanda aho umusirikare w'u Rwanda uri mu bikorwa byo kugarura amahoro muri Centrafrique yaguye mu mirwano yo guhashya imitwe yitwaje intwaro yashakaga kwambuka ikiraro kiriya hitwa Bimbo igana mu rwa mukuru wa Bangi intumwa y'umuryango mukuru w'umuryango w'umugiye muri Centrafrique Mankonia yihanganisha umuryango w'umusirikare witsebye Imana n'ingabo z'u Rwanda hamwe na guverinoma y'u Rwanda itangazo rya MINUSCA rivuga ko usibye umusirikare wapfuye ngo hari n'undi umwe wakomerekeye muri icyo gitero MINUSCA ikaba yamaganye iki gitero cyagabwe n'imitwe yishyize hamwe ya Antibaraka UPC 3L ndetse na MPC yikiwe na François Bozizi ugize no kuyobora iki gihugu ahagana ku isaha y'isaha neza igitondo mu nkengero z'umujyi wa Bangi bumvikanaga amasasu menshi mu bice bya PK 13 ndetse na PK 9 amasasu arimo ay'imbunda nini yumvikanaga kandi ku misozi iri muri utwo duce harimo wa Kunkuru Vutambala ndetse na Pindao kugera ku isaha y'isaha neza mu gitondo ngo muri ibyo bice amasasu ntiyari yacyumvikana cyane ahubwo yumvikaniraga kure minisitiri w'intebe wa Centrafrique Filmen Gembada akaba yatangaje ko ari igitero cyagabwe n'abarwanyi b'ihuriro Coalition des Patriotes pour la Centrafrique ariko ngo abarwanyi bashaka kwinjira mu mujyi wa Bangi bakaba bamaze gusubizwa inyuma dukomeze mu gihugu cy'u Burusiya aho Alexei Navalny tuvuga rumwe n'ubutegetsi bwo mu gihugu ku munsi wo ku cyumweru ngo azasubira mu gihugu cye nyuma y'amezi menshi mu gihugu cy'u Budage nyuma y'uko yivuzaga uburozi yari yarahawe bwo mu bwoko bwa Novichok uburozi ubundi busanzwe butajya buhushuwe ubuhawe kuva ku ntango ashinja leta y'u Burusiya gushaka kumwivugana ku itegeko rya perezida Vladimir Putin yagize ati ntago naje hano mu gihugu cy'u Budage ku bushake bwanjye
naje hano kuko hari abashatse kunyivuga nabo bantu bashatse kumitana n'ubarabaye kuko umugambi wabo atawugezeho kuko nkiri muzima ndetse bakaba bifuza no kumfunga. Nyuma yo kugira ikibazo hari mu ndege mu kwezi kwa munana kwa Alexei Navalny yabanje kujyanwa muri Siberi nyuma aza kujyanwa kwivuza mu gihugu cy'Ubudage cyo giye yari muri koma yajyanwe Berlin akaba naho yarakiriye magingo ye. Nyuma y'icyumweru mu ngoro ikora mu Inteko Ishinga Amategeko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Capitol isagarawe n'abayoboke ba Donald Trump. Kuri ubu ngubu abagize inteko baritegura gutora itegeko ryo kweguza Donald Trump, bikaba inshuro ya kabiri Trump habayeho kugerageza kumweguza kubera amakosa ashinjwa Capitol. Magingo ayo y'umutekano ni wose mu gihe hategerejwe itora ry'amateka rishobora gusiga ryeguje perezida mu gihe n'ubundi manda yaburaga iminsi itabarirwa ku ntoki. Itora riteganyijwe gutangira kuri wa gatatu ku isaha y'isaa mbiri ku isaha ngengamasaha GMT. Ubwo ni ku isaha y'isayine hano mu Rwanda harabura iminota igera kuri itanu. Nubwo wabura iminsi irindwi gusa ngo ave ku butegetsi, perezida Donald Trump wa Amerika akomeje kotswa igitutu aho ashinjwa kugira uruhare mu guhamagaza imyigaragambyo karundura yakorewe mu ngoro nshingamategeko ya Amerika ya Capitol, ikagwamo abantu batanu ariko by'umwihariko ikangiza isura ya Amerika ku ruhando mpuzamahanga. Donald Trump abaye perezida wa mbere wa Amerika ugerageje kwegurwa byibuze inshuro ebyiri. Ku ruhande rw'abasenateri hari amakuru avuga ko abo mu ishyaka ry'abarepubulike n'ubundi aherereyemo bagera kuri 2025 amaze kuvuga ko mu gihe bagezwe imbere y'icyifuzo cyo guteza icyizere Trump bagitorera kugira ngo ingingo itambuke muri Sena Amerika iragomba kuyitoriwe byibura bibiri bya gatatu by'abasenateri, kandi abo 20 kongeraho abademokrati 50 basanzwe muri Sena baba bahagije kugira ngo uyu mwanzuro wemezwe. Naho Liza Montgomery umugore w'umwe rukumbi ari ku rutonde ruhari rw'abaciriye urubanza rwo gupfa muri Amerika yamaze kunyongwa ziri icyaha cy'ubwicanyi. Niwe mugore rukumbi uhawe iki gihano mu myaka 70 ishize. Liza yatewe urushinge rwica muri gereza yahitwa Tel Hotel muri leta ya Indiana nyuma y'uko urukiko rukuru rw'igihugu rukuyeho ingingo yo kumuruta nyuma yo kugeza inyuma hiryo nyongo. Urubanza rwari rumaze igihe kirekire rukurikiranwa cyane n'abantu benshi kubera abamwunganaga amategeko bavuga ko yararwaye umutwe kubera ihohoterwa yagiriwe akiri umwana. Uyu mugore yari afite imyaka 52 yanize umugore wari utwite inda y'imvutse aramusatura maze atwara umwana. Uyu mubyeyi Bobby Joe Sinetti yari afite imyaka 23 icyo gihe yavuye amaraso rero menshi bimuviramo gupfa. Montgomery niwe mugore wa mbere unyunzwe leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu myaka 37 ishize. Nk'uko bivugwa nabibonye umugore wari uhagaze ngo iruhande rwa Montgomery igihe yari agiye kunyongwa yamwambuye igitambaro cya kimufise mu maso, hanyuma amubaza niba hari ijambo rya nyuma afite avuga. Montgomery yasubije ati oya, ntarindi jambo. Yasubiye kuvuga byatangajwe ko yamaze gupfa isaha moya n'igice z'ijoro amasaha mbere ya leta, ni ukuvuga ni ku isaha y'igice zo mu gitondo ku masaha yo mu Rwanda. Tugiye gufata akanya gato twamamaza, nyuma turagaruka n'amakuru y'imikino aho ikipe y'igihugu Amavubi yamaze kugera mu gihugu cya Cameroon. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex, kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimantasiyo za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 30 68. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya.
Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya Kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Nubunane Tecno Yes Phone tuba fitigiza gahebuzo ndavuga Come on 16S na Come on 16 Pro ya ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion turagufitiye izindi nka Come on 15 na Come on 15 Pro Spox 5 na Spox 5 Pro pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto amafrigo televiziyo za furante za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheri ishyushye na Tecno Yes Phone. Dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center. Uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo. Maxoline n'uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master. Iri rangi ni ingabo ifasha inyubako izirinda ibiza byose byabiva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master tubakora andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga handi. Maxoline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0718 14 69 884. Maxoline.